Mbazaniye agafilime keza cyane k'urukundo. Rutangiye n'abakobwa babiri bari gutambuka, bakubitana n'umusore, baba baragonganye. Yezuwe, ngo sorry, ngo sorry. Umusore ariko ari kubwira umukobwa ngo sorry, bwihangane cyane. Mugahita ngo nta n'isoni, ngo nihangane n'ibintu ukoze, wonyiciye style, reba uburyo ungize n'ibintu wambaye binuka, wamutindiwe, ugonga umusirimu, nta n'isoni gusa. Ubu nta n'isoni ugira, ngo urebe nk'ibintu uba ukoze, ndumva nawe umujinya, ngo ndumva naguhondagura, ureba nk'ibintu uba unkoreye, ariko ngo wanyihanganira, nari ndi mu kazi nuko tugonganye. Basi ngo ndagongana nawe uri mu kazi, biki n'ibiki. Amba mukubise urushyi rwiza rwiza cyane, agira ati n'undi munsi mujye umenya abo ugongana nabo cyangwa abo uganira nabo. Nta n'isoni, urabona uje kumpagarara imbere n'uburyo ngonze, ubu ngubu wirukanze, ureba umukobwa nkanjye uba ngo wikozeho gutya, warangiza ngo ukaza no kumpagarara imbere, nta n'isoni ufite. Umukobwa mugenzi we bari kumwe akamubwira ati wakwihangana, ibyo ni ibintu bibaho. We niba ushaka kumuvugana ngo musange, dore uburyo kimeze, ngo muri kimwe n'ubundi, ngo nawe ngo njya mbona wigira nk'abakene. Umuhungu biramurya cyane, ahita abona ngo umusore wanga Daniel, ngo yo, ngo brother, ngo ngwino mubwire man. Ndabona umusore w'imodoka itangira kwirya, ubonye ingura niwe type yanjye, ngo baze, ngo mbabarire, mwumve imbere wanjye kongoye, ngo nirebere uriya, nagubona ko ndi kumwe nireba umusore mwiza cyane. Ariko wa gisore, ngo ubundi nta n'isoni ugira, ngo wowe urifata ukaza kumpagarara imbere, ubona niboneye umusore mwiza cyane uri mu modoka. Yo, ngo brother, ngo ngwino hano man, ngo nkubwire. Ajya kwitaba Daniel. Daniel yari ari mu modoka. Kano gafilime ukande subscribe kugira ngo tuzaze zigucika, ko tuzikugezaho umunsi ku wundi. Ureba ngaha batangiye kuvuga ati mana yanjye, uriya musore mu modoka agomba guhita aba chéri wanjye, namukunze. Agahita amubwira ati mu mana yanjye, ngo brother, uzi icyo ngiye gusaba ubu ngubu? Gusa bariya abakobwa bari hariya hirya, bariya hari abakobwa babiri. Aratangira kubasuhuza, dore n'abakobwa batangira kumwisuhurisha. Rebe ugiye kuza wambaye nk'umwenjeniyeri, urumva uzi hariya, uze nkubwire, sibyo? Mumbabarire kabisa, ndakwinginze, nguyu ngwino, ndakwinginze, ariko ibintu uri kumbwira biragoye man. Ngo nze aho hantu man, ngo mubaze nze nigize nk'umwenjeniyeri natazi n'uko ubwenjeniyeri bukorwa. Nguyu mumbabarire, ihangane. Ahita ambwira ati kirambariye ino kasike, ubundi wowe uze nk'umwenjeniyeri, sibyo? Ndakwinginze kabisa. Ari kumwinginga amusaba ati aze nk'umwenjeniyeri. Gusa tuzi ngo uno musore ari gupanga ibiki. Gusa mukomeze mukurikirane agafilime, turaza gusobanukirwa, kandi wibuke nukanda subscribe kugira ngo n'izindi zizajya zigucika. Dore aha ngaha abakobwa basigara bavuga ati mana yanjye, uriya musore uri mu modoka agomba guhita aba umuchéri wanjye, ngo namukunze, namwishimiye. Ubonye n'umukobwa ageze akunda ibintu ni bwa busire bwa hano i Kigali, buba bwibereye mu mico mibi disi, butazi gushaka amafaranga, bukunda imitungo y'abandi. Murebe ahangaha baraje, guceceka guceceka, utavuga ngo tubegereho gatoya. Rebe disi wa musore yasohotse yambaye umwenjeniyeri. Ngavuga ati rero mwomeze mute? Ngiye banyita enjeniyeri Daniel. Yo, ngo nishimiye guhura nawe. Nanjye nishimiye guhura nawe. Twese twishimiye guhura nawe. Rebe bose ngo bishimiye guhura nawe. Uyu nguyu rero ni umukozi wanjye, ngo akaba yarari kunkorera aha ngaha. Ngo okay, sinzi nabonye mwe mudusuye. Oya, ngo se ngo mutwihanganiye, ngo uko twari tunyuzeho uwo musore akaba aratubangamiye, ngo nta bundi, nta gahunda twari dufitanye nawe, twe twari turi kwitambukira. Okay, ngo gusa bibaye byiza ubwo duhuye. None se wari ikibazo ngo twongeye tugasuhuzanya? Yewe disi n'umukobwa hano ari kumwikururishaho, ari kwikoresha ubuntu bwo kwirya kugira ngo amwiryeho, ngo arebe ko umusore amukunda. Urebe ngaha umusore afatanya ati ngo boss, ngo ariko nta kundi. Umusore ari kumwita boss, kandi uyu nguyu ntabwo ari boss. Murebe niwe wabimusabye ngo yegere umu enjeniyeri. Cyangwa ngo nubaza tukajyana mu modoka wese, ngo uyu modoka ugiye gukoramo iki? Umbabarira wa gakobwa we. Ye, urebe umukobwa yasitangiye no gukora ibintu bisa nk'uburaya, ngo agiye mu modoka asanzemo Daniel uriya ugize umu enjeniyeri, atari umu enjeniyeri. Urebe Imana yanjye, umukobwa ajya kugenda akamubuza, akamubwira ati ibyo bigiye muri ibiki. Ngo ahita asigara yiganiriza na wa mukene ngo bise umukene, ngo wambaye ibijire w'umukozi. Yambwira ati rero ngo wihangane, uriya mukobwa niko ameze, ngo yanjye narabimenyereye nyine, ngo niko buriya abantu baba bameze wenda. Amubwira ati ariko nyine wamwihangana, gusa ntukumve ko abantu bose bameze nk'uriya, we ntaba ari abana beza pe, nta mutima mubi bafitanye. Ubu se ngo hari umuntu wamvugisha kuko ubona n'uburyo nsa gutya, nsa nabi, ureba uburyo meze? Ngo yanga ibyo ntukabigendereho, nuko nabo babifite ngo ntabwo baba barabivukanye, ngo cyangwa ngo uvuge amagambo meza. Ziri ko umusore ari kumubwira, ubonye umukobwa we nta mutima mubi afite, nubwo agendana n'ufite umutima mubi. Avuga ati ngo ariko ngo uri na mwiza, uri bogari, ariko ibyo ntacyo bimariye. None se Imana ishobora kuguha ibintu nk'ibi ngibi, ngo ariko ikakwima amafaranga, ubu yaba yaguhaye iki? Wowe ujye wihangana, amafaranga n'ubundi arashakwa akaboneka. Wowe se uba uri mu kazi, ejo bizakunda wenda. Se umukobwa akamutera na motivation, ntugateka mbyizere kubwo ubimbwiye wenda, ngo yabyizere pe, wari igihe uzabyuka byagiye ku murongo. Niko atangiye no kumutera udustory, bishimanye, nta mutima mubi bafitanye disi. Ahangaha barakomeza guterera story, umukobwa akamubaza ati: "Se ko mbona ufite umutima mwiza, ukaba ugendana n'uriya, muwuza gute?" Ngo nyine rimwe na rimwe ajya awugira, ngo ariko ubundi mu busanzwe umwana mwiza nawe. Ngo ati: "Sha," ngo numiwe. Dore batweke no ko Daniel ari mu modoka nta mukobwa. Akavuga ati: "Ariko Mana yanjye," ngo ni ukuri, ngo uriya muntu ukabisa yarancumuje cyane pe. Ese umubanamo gute? Njye buriya biba byancanze disi. Agatangira akanirya, ngo uriya uramukoresha bigakunda, ngo yawe uriya nta kibazo kiwe, buriya ni umwana mwiza cyane. Undi agatangira akavuga neza uriya musore, ni umwana mwiza ariko ni umukene. Iyi yumvira ati: "Gusa iyo ufite umutima mwiza, unakora neza, uri umukene, igihe cyose ushobora gukira." Umukobwa atangira kwikoresha kuri Daniel gake gake. Reba, Daniel akavuga ati: "Ariko nta na kibazo, twananakwishimiye." Uwo mukobwa atangiye kumwikoreshaho, nawe ko ari gushaka kumwikoresha, ahita amusoma, atangira kumusoma Daniel. Umukobwa ahita Daniel batwe ku rundi ruhande. Aha ngaha wa muhungu azanye no kwicarana na wa wundi ku gatebe, ubwo dore ipuro yanjye ya saa sita twasangiraho nta kibazo. Gusa ibyo ngo ni ukuri nta mutima mubi, ariko nayo nariye, ngo ibyo byo waza kubirya n'undi nkuko wari wabipanze. Ngo ya, ariko nta kibazo, reka mfate umuneke dusangire. Ese umukobwa utagira umutima mubi yemeye no gusangira nawe ibiryo aba yasize ku muhanda disi, aba yabitse, yabibuze kubirya saa sita. Urebe umwe mukobwa akamubwira ati: "Ariko uranakoze wenda kunyakira, ariko uri n'umwana mwiza, nishimiye pe kubona umuntu nkawe utagira n'isoni z'uko ari, ku buryo ashobora guha umuntu ibintu afite aho hafi byoroheje kabisa, ngo ntugire isoni pe. Uzi ko ngo nanjye binsekeje." Ese umukobwa urabona ko nta mutima mubi yifitiye, arya umuneke ndetse n'umusore arawurya nk'uko bari basabanye. Dore aha ngaha batwika imodoka noneho Daniel ari mu byaha wa mukobwa ngo Daniel yaba ari kuvuga akahita atitira: "Oh my God," ngo biriya ni ibiki nari ndimo? Ese ngo wa musore, ngo ufite ikihe kibazo kuba turi kumwe aha ngaha koko? Ufite ikihe kibazo? Ngo nta kibazo mfite, ariko we ngo disi urabona ko afite igihunga mbere yo kuvugana, nubwo byumvikana aba arasohotse mu modoka. Mana yanjye bizuwe, ngo birakunze, ngo birakunze, yagiye kwigerageza ubwa mbere kibikoze ni disi, noneho kigiye gusubiramo iyi cyasaze yishimye, noneho ngatangiye kwigira ngo umuprofesiyoneri kandi ni ibyikene disi. Ahangaha baramuhamagaye: "Oh, ngwino hano brother, ngwino ubwire kabisa." "Reka njye kwitaba Daniel, wenda aranshaka sibyo? Ariko ugaruke pe, nishimiye kuba ndi kumwe nawe." Ngo nta kibazo. Ugeze aha ngaha urebe Daniel arimo ahangaha, baraje amuga ati: "Umwana uriya mukobwa ashaka ko dukorana ibintu bibi wana, ashaka ko musomasoma ahantu hose ibyo bintu ashaka." Ye umusore arabyumva, avuga ati: "Mana, ngo bino bintu sinayigeze mbitekereza, ngo mbabarira man, ngo mbabarira, ngo arabishaka ko musomasoma." Ngo ya, ngo noneho si ikintu ngiye gukora, genda ubikore, twe tuhita tuza, wowe ubikora nta kibazo sibyo? Bwihangane ugende ubikore, niba tubibona kabisa byiza. Iyi gusa wanamuprofitiyemo, amuga ati: "Genda ubikore." Situzi impamvu ari kuza uno musore amakuru amubwiye ibintu byose ari gukora, baraza kudusobanurira ibintu ari gukora kabisa ngo ni ibiki. Mutege amaso, turaza kumva kabisa uburyo ibintu bimeze. Dore aha ngaha noneho bahita baza bariya babiri bari bicaranye, batwika ngaho mu modoka. Daniel avuga ati: "Noneho twakogera nta kibazo mfite, nta n'ubwoba." Daniel ahita atangira umuhigo, atangira none barayikanze, ati: "Mana yanjye, ibi ni ibiki? Basigwa agasore, ufite ubuhe bwoba?" Ngo ya, ngo tuza, ngo turi kumwe, uri uwanjye, ngo sibyo, nta kibazo. Daniel atangira agitangira baba baraje, ati ngo nikoze ngo muko ahangaha, ati ngo wagihunguye, ngo ugarutse nangaha kumbangamira, ngo twikorere ibyacu. Oh, ngo ukomeza ngo wibuka no kumvira mu modoka, ngo iki? Ngo aka gasore ibintu kari kuvuga ni byose. Ehe, yamucanze umukobwa, nahise areba nk'utazi ibimubayeho yisiye, amuhereje ku ntake yiwe. Oh, ngo Mana yanjye, utambwira ko ibyo bintu n'umuntu wambaye bino bijire ari we nyiri iyi modoka? Ngo yiga ngo ngo ni agakino mwanyine. Baraseka bose ndetse avuga ati: "Ni agakino rero, njyewe urabona ino modoka nayikurahe?" Aramubwira ati: "Dore iyo jire yambaye ni iyanjye, akira ijire yawe." Ngo: "Wakoze muvandi," ngo "kandi wikorere ibyawe neza kabisa, wakoze kumfasha ikintu nari nkeneye." Ye ngo ya ngo uyu niwe nyiri iyo jire se? Ngo ntabwo nari mbizi. Oh my God, ariko sinzi ibintu biri kumbo, ngize ko wagira ngo ndi kurota. Uyu nguyu yiyambarira ijire ye, aramubwira ati: "Njyewe rero nayambaye kugira ngo ngenzure abantu nkamwe kabisa, nanakugonze ndetse nabipanze." Oh, ngo my bogari wakabise, ngo uri bogari nziza, ngo uri bogari yanjye, ngo sibyo? Ahita amubwira ati: "Ndekura, ndekura wa gakobwa we, nakubonye, ubona deal uragirana nawe." Wisubira mu majire yiwe, by'ingofero yari yambaye by'abenjeniyeri abikuramo. Agenda isanga umukobwa atangira kwinya, amuga ati: "Oh," ngo "uri bogari ni ukuri," ngo "ni ukuri nishimira guhura nawe kabisa." Ngo yangihangane, sorry. Disanga umukobwa aramuvumbura, dore wa wundi mushuti wiwe, umwana mwiza, ngo kandi uri umwana mwiza, uzakomeze ubwana bwiza bwawe, bizakugeza kure. Iyi yumvira umusore ahita atangira kumwibwira ati: "Wowe uri umwana mwiza, ibintu byose ukora ushobora no kuzabona umugisha kurenza uyu nguyu, bitewe n'uburyo ushobora kuba witwara neza imbere y'abantu mutaziranye." Ndetse n'uko agafilime kacu tukaganishije ku musozo, aberetse yuko ibintu byose ntibagasuzugure umuntu bakimubona utazi n'icyo ari cyo, ntuzongere gusuzugura. Abayinjira umukobwa wundi baba arigendeye, aho ndasigara ari kumwe na cya gifundi. Yambwira ati: "Ngo noneho rero ngo turi kumwe, noneho twahita twibera nk'inshuti." Ngo si byose, ntiduba inshuti n'undi wakigwagiye. Ngo noneho ndumva nanaruka uburyo cyansomaguraga iyi, dore biramucanze. Nuko karangiye, ndabakunda cyane, muzacukwe n'utundi tuzabagezaho.